reka nkwifuriza buhoro imuntu dukomeje kubana ku Mvano TV, ushimirwe ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira. Ubu ngubu tuje kubagezaho ibyiza n'akamaro ka tungurusumu mu buzima busanzwe. Tungurusumu ni ikirungo ikaba n'umuti icyarimwe. Ni ikimera gifitanye isano ya hafi n'igitunguru, dore ko biri mu miryango umwe w'ibimera, gusa buri cyose kikagenda kigira umwihariko wacyo. Tungurusumu benshi bamaze kumenya akamaro kayo ndetse bayikoresha kenshi mu byo kurya. Nubwo kuyirya ari mbisi kenshi babyanga, bavuga ko umuhumuro wayo ubasigaraho kandi ukica umwuka bahumeka kuko ngo bumva bihumura nabi, ariko nibwo buryo bwiza bwo kwinjiza intungamubiri iyo uyihekenye. Ariko kandi hari n'uburyo wabigenzamo wa muhumuro wayo ntuze kukugendaho cyangwa kugusigaraho, tukaba turi bubabwire muri iyi nkuru. Ubu rero tuje kugaruka ku mibare itandukanye. Tungurusumu rero ikungaye ku ntungamubiri zinyuranye, aho ikungaye kuri phosphore, potassium, magnesium, zinc, calcium, ubutare, iode, sulfure, chlore. Hakanabonekamo kandi vitamine nka vitamine A, vitamine BE, vitamine BD, vitamine B3, vitamine B6, vitamine BNF, vitamine C, vitamine E na vitamine K. Ibi nibyo bituma igira akamaro gakomeye mu buzima bwa buri munsi. Mu mimaro ikomeye rero ya tungurusumu harimo koroshya inkorora n'ibicurane. Mu bushakashatsi bwakozwe rero bugaragaza ko gukoresha tungurusumu cyane birinda kurwara gripe kandi bikanayivura mu gihe yagufashe. Ku bantu ngo bageze ikibazo cya gripe, kwifashisha tungurusumu birafasha, kandi yagufasha nabwo kwifashisha tungurusumu ngo nta kabuza iragenda. Tungurusumu kandi ni ingenzi cyane mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Nk'uko byatangajwe mu bushakashatsi bwakozwe muri 2014 muri Integrated Blood Pressure Control Journal, ubushakashatsi bwerekana ko gukoresha tungurusumu bituma umuvuduko ukabije w'amaraso ugabanuka ukajya ku gipimo cyiza. Gusa ntabwo bisimbura kuba wakoresha imiti iba yatanzwe na muganga. Tungurusumu kandi ni ingenzi cyane mu kumanura igipimo cya cholesterol. Kuba tungurusumu ikungaye kuri arisine bituma iba nziza mu kumanura igipimo cya cholesterol mbi. Ibi bigatuma iba nziza mu mikorere y'umutima muri rusange, aho irinda umuvuduko w'amaraso n'izindi ndwara zishobora kwibasira umutima. Tungurusumu kandi ni ingenzi cyane mu kuvura ibisebe. Niba igisebe cyatangiye kuzamo amashyira, cyoza ubundi usekure udutete nka tubiri twa tungurusumu usigeho ugatoya, umuntu ahita yoroherwa. Tungurusumu kandi ni ingenzi mu kuvura amagufwa. Kayibonye ko ikungaye kuri calcium, uyu kaba ari umunyungugu w'ingenzi mu buzima bw'amagufwa. Ikarushaho kuba nziza kandi ku bagore bari mu myaka yo gucura, dore ko estrogen iba yagabanutse bikabafasha no kubarinda za rubaga impande. Tungurusumu kandi ni ingenzi mu gufasha igogorwa. Gukoresha tungurusumu ku biryo bimaze gushya cyangwa biri hafi yo gushya bituma igogorwa rigenda neza ndetse bikarinda zimwe mu ndwara z'igogorwa ryagenze nabi nk'impiswi no gutumba mu nda. Tungurusumu kandi ni ingenzi mu kongerera ingufu ubudahangarwa. Uretse kuba irimo vitamine C na E zifasha kongerera ingufu ubudahangarwa, inabonekamo ibindi bishinzwe gusohora imyanda mu mubiri, bityo umuntu akabaho neza. Tungurusumu nanone ni ingenzi mu kurwanya ibiheri byo mu maso. Iyo ivanze n'ubuki cyangwa ikinzani, ni igipondo cyiza wakoresha nka maske mu kwirinda uruhu bwo mu maso ko rwazaho duheri, kimwe no kururinda iminkanyari. Tungurusumu kandi ni ingenzi cyane ku barwayi ba asima. Tungurusumu izwiho kuba ingenzi mu gufasha abarwayi asima, aho mbere yo kuryama basabwa kunywa ikirahure cy'amata atekanye n'udutete dutatu twa tungurusumu. Bibarinda kuza gufungana no kunanirwa guhumeka muri rusange mu ijoro. Tungurusumu kandi ni ingenzi cyane mu gutera akabariro. Kuyikoresha bituma imitsi y'amaraso yaguka, bikorohera amaraso gutembera neza. Kubirimo noneho zinc bituma igitsina gifata umurego neza kandi kikawutindana. Tungurusumu nanone ni ingenzi mu kurinda no kurwanya ubwandu bw'umuyoboro w'inkari. Tungurusumu ku bantu bagira ubwandu bw'umuyoboro w'inkari bukunda kugenda bugaruka, mu gukoresha tungurusumu bibafasha kwibyirinda kuba byagaruka cyane. Ku bantu batajyaga bayifatishisha rero babangamiwe n'umuhumuro wayo nka kumwe twabivugaga, nyuma yo kuyirya uba ugomba guhita uhekenya ikintu gikunjagurika nka karoti cyangwa se pome. Gushobora no kuyihekenyana n'ubuki, nabwo wa muhumuro wayo ntugutindaho. Gusa ngo byiza ugomba kwibuka koza amenyo nyuma yo kuyirya, kandi ugashobora guhekenya orbit itarimo isukari, nayo irwanya ya mpumuro benshi bita mbi iterwa na tungurusumu. Dushoje rero tubifuriza kugira ubuzima bwiza, tunabibutsa ko nyine tungurusumu ari ingenzi cyane nk'uko twabivugaga. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho
kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho, maze indi nkuru tuzakora ubutaha izakugereho kugihe. Turabashimiye.